Jerome abonye ubufasha bwiza kandi uyu mufasha abonye. Uko muzika itajyaga igaragara. Azamufasha. Bati turamwakira mu muryango w'Abafundi, amashyi n'impundu bivuge. Ehe. Ariko abafundi bagira amategeko akakaye. Yeee. Bose bamushyize ku gikoni. Oya, bamushyireho akore finissage, apime inzu, namara gupima inzu acukure fondasiyo, bashyiremo amabuye, azamuke ku gikwa akore finissage. Haleluya! Abafite amaso y'umwuka, ibi bintu muri kubisobanukirwa mbese? Haleluya! Abazimu. Yega yega! Baratekereza. Ogera umbwire umuntu mwegeranye ngo nubwo abadayimoni badapfa ariko barazazengera. Ayiwe, dore abafundi, dore abafundi, dore amateka atazateka, dore umugisha turawubonye, dore abafundi b'icyerekezo, dore abazubaka amataje mu mujyi wa Kigali bakagera no muri Amerika, dore amashyi n'impundu nanone. Amashyi menshi. Mbwira umuntu mwegeranye utumani bamaze stress, ongera umubwire uti urabasiteresuye. Uze nayikamba sha. Twari tugikomeje abafundi, n'ubundi turacyakomeje. Inshuro nyinshi iyo tuvuye ku mashansi baduha envelope zimeze gutya. Hari abantu batabarebaga neza, ni muri bo abafundi b'icyerekezo. Yeee, agira ati reka dukomeze ubukwe, hanyuma abo bafundi bacu b'icyerekezo tuzakomeza ku cyubako. Bari bansabye ngo ntaze kugira undi muntu ufata mikorofone, ahubwo batambuke batange impano, kubera ko amasaha yatujyanye kandi abantu baraza gukenera gutwi. Inkovu ntabwo iyikuraho, ikwereka uko iri. Iyo uri inzobe ntikugira igikara, ugaragara uri inzobe. Papa, niko biri, nureba Roza uzamere nk'uri kwirebera muri miroir, uzajya uhora ubona muri Roza harimo ifoto yawe. Aunty, nureba umugabo wawe uzajya wibona. Iyo ni impanuro ya mbere. Ubwo nabubatse iki kintu gitware kabiri, naho nsoreza, miroir nicyo kintu nabonye ku isi kigira ibanga kurenza abantu babayeho ndetse n'abazabaho. Iyo ugiye muri miroir wambaye ubusa, iyo uvuyemo hakajyamo undi, ntabwo umubwira ngo havuyemo umuntu wambaye ubusa, irabimenya ikabyibikira. Niyo hajyamo abantu 1000 kuzageza kuri miliyoni, ntawe umenya uwavuyemo uretse miroir ibibika ikagumana iryo banga. Kuva uyu munsi, uretse Imana muzabwira, Roza yanyerera nk'umuntu, wanyerera nk'umuntu, muzabikirana ibanga nk'uko miroir ibika ibanga ry'abayireberamo. Muramenye, mbagira inama nk'umwana ariko nk'umubyeyi, icyumba ni rwo rugo rw'umugabo n'umugore. Nimushaka muzashyiremo intebe ebyiri ndetse n'ameza, mujye mubicocera aho ngaho mu cyumba mwicaye ku ntebe, nimumara kubicoca mubicagagurire ku gitanda. Amin. Ntibizarenga igitanda, ntibizarenga igitanda ngo bigere ku rugi, kuko iyo byageze muri koridoro abakozi barabyumva, abana barabyumva, bikagera ku baturanyi. Imana izabafashe bihere mu cyumba kandi bizaguma ari byiza. Soje ngira nti ibyona, ibyonwa n'ibyonona bibomeho ubu n'iteka ryose. Ibyona ni inka, ibyonwa ni ubwatsi, ibyonona n'abana. Nibyo mbasabiye nk'umwana kandi nk'umubyeyi. Murakoze cyane. Ubwo duhure nyuma y'igisibo turi gusangira irayidi, munacyura inyana igize cyo kwiba. Murakoze cyane. Tumushimire cyane. Hanyuma tuze gukomereza imodoka RAI 674 atambuka itanga inzira. Turahita dukomereza ko bita Betty atambuka atanga impano ye. Harakurikiraho na famille Kamanzi na famille Mama Queen, bakurikirana uko nguko.